gusoma neza adusomere. Ezekiyeli 37 kuva ku murongo wa mbere gushitsa ku munani. Ongera dusomere ibyakozwe n'intumwa rimwe no kugeza ku munani. Ezekiyeli 37 kuva ku murongo wa mbere gushitsa ku munani. Konfi Ezekiyeli 37 yego murongo wa mbere kugeza kwa muna. Ukuboko k'Uwiteka kwangezeho ansohora ndi mu mwuka, aramanura angeza mu kibaya cyari cyuzuyemo amagufwa, anzengurukana aho yari akikije hose, maze mbona ari menshi cyane muri icyo kibaya kandi yari yumye rwose. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese aya magufwa yabasha gusubira kubaho? Ndamusubiza ati, mwami Uwiteka ni wowe ubizi. Murongo wa kane arongera arambwira ati, hanurira aya magufwa maze uyabwire uti, yemwe mwa magufwa yumye mwe, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uku ni ko umwami Uwiteka abwira aya magufwa ngo, dore ngiye kubashyiramo umwuka ngo mubeho. Gatandatu, ngiye kubateraho imitsi, mbakwizeho inyama kandi mbatwikirize uruhu, mbashyiremo umwuka mubone kubaho. Umenye yuko ndi Uwiteka. Karindwi, nuko mpanura uko nategetswe, ngihanura habaho guhinda, mbona isitigita amagufwa araterana, igufwa risanga irindi ryayo. Murongo wa munani, nuko nitegereje mbona imitsi iyifasheho, maze inyama zimeraho zoroswa n'urufu, ariko nta mwuka wari ubirimo. Amen. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere ku murongo wa mbere ushitse ku munani. Byakozwe n'intumwa igice cya mbere murongo wa mbere ushitse ku munani. Muri icyo gitabo cya mbere nanditse ibya Yesu yabanje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranyije azitegekesha umwuka wera, amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'umwami, iby'ubwami bw'Imana. Murongo wa kane, nuko abateraniriza hamwe abategeka kutava i Yerusalemu ati, ahubwo murindire ibyo Data yansezeranyije, ibyo nababwiye, kuko Yohana yabatirishaga amazi, ariko mwebweho mu minsi mike muzabatirishwa mwuka wera. Nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese mwami iki nicyo gihe wenda kugarura mu bwami muri Isirayeli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe Data yagenye n'ubutware bwe wenyine. Murongo wa munani, icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera namanukira, kandi muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu n'i Yudeya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amen. Imana iguhe umugisha. Haleluya. Amen. Reka dusenge Imana gatoya. Mwami Yesu, tuguhaye icyubahiro uyu mugoroba w'uyu munsi, mugoroba tutazongera kubona, mugoroba wo kukumva, mugoroba wo gutegera ijwi ryawe. Papa, nibyo agaciro kanini kuba imbere yawe. Turagushimiye ko twongeye kandi guhagarara mu itorero igihe cyari kirekire cyane, Mana.
Rero turagushimiye kongeye kandi kutwemerera guhagarara muri ritorero ryacu mwami Yesu kaba watwemereye reka tugushimire kuko waturinze impande nyinshi twagiye uturinda mu ngendo nyinshi benshi baguyemo ariko ukaba wongeye kutugarura tukaba twongeye kandi kubona bera mwami icyubahiro kibicawe rero data tugiye kuvuga ijambo ryawe twe turi bato ntacyo twoshobora nta nicyo twavuga nta nicyo twakora kugira ngo abantu bumve ariko wewe ukuboko kwawe gukomeye mwami Yesu buri mwumwe wese uzi icyifuzo kiwe hano hantu buri mwumwe uzi inzara yazanye buri mwumwe umuhaze kwifuza kwiwe niyo mpamvu papa tugusabye ngo tukubere igikoresho nawe uvuge kandi ukize imitima iremerewe abarwayi bakire abafite ibibazo bikemuke abafite agahinda ubambike ibyishimo kuko abantu barabaye bageze kure ariko iyo turi kumwe nawe mwami Yesu uzubasha komora ibikomere abakomerekejwe n'imiryango abarenganye abo bose papa uzubasha kubaba hafi imitima yabo ikongera kumva ijambo ryawe rero uyu mwanya tuguhaye ikaze kugira ngo buri kimwe cyose mana utuje imbere ntituvuge bavuge kandi abumva mwami ubaha amatwi yo kumva imana kuko abantu ntibarimo kumva imana abantu bafite ibindi bumva ariko turasabye ko abantu bumva imana guhera mwatangiye kuva kare mu ndirimbo ndetse no mu nyigisho gushyika ku munota wa nyuma abantu bakomeze bumva imana data turagushimiye kuko uzumvise kandi uko ubikoze mu izina rya Yesu amen haleluya dushimiye imana imana yo mu ijuru yaturinze mu minsi myinshi ngira ngo amezi ane yararenga mperuka hano umwaka warutararangira ngira ngo hariho abitabye imana ejo bundi Patrick narakurikiranye ikiriyo kiwe ngira ngo ntitwari tuzi ko Patrick umunsi tutoba turi kumwe siko konfi rero imana itwongeye kubaho hari abagenda mu ngendo bakagwayo ndashima imana yuko yatuyoboye iminsi myinshi tutari kumwe mukaba mwaratangiye umwaka mwaka baragenze neza nubwo twagize ibiriyo ariko mwisi niko bimera haleluya ese mumeze gute turashize haleluya uku ni imbaraga z'ukwezi kwa gatatu kwa kane aho none uko umwaka uzorangira mugeze uzamure ngo gutya abakirisitu ba nimugoroba ni ugushitura gusa kujya moto nabonye ikintu kiza kigora ni moto ariko mutwemerere mudusubize kuko twari dukumbuye pe haleluya tuzamure imana icyubahiro haleluya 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 wanasubiwe imana ibahe umugisha ikindi ndashimira imana uyu mwaka ushize nakoze ivugabutumwa riremereye nageza ngira ngo ivugabutumwa nakoze mu biraro niho numvaga ko nakoze ivugabutumwa ku mwana w'umukobwa nkumva birandenze kugira ibyumweru bitatu utarabona amazi utaroga nari nzi ko ariryo vugabutumwa nakoze rigoye kandi kaba ndi kumwe n'abagabo batakwitayeho ariko abungeri muzogende mubareke ntibaba bakwitayeho ntibamenya ko uri umukobwa nta no kugira ngo basi babangira n'imbabazi ngo bazane n'amazi hari umunsi nagiye ndinginga mbwira umusore umwe ati womperekeza nkajya ku ruzi nari nahiye kuri kirisina ahantu h'imibu h'izuba ryinshi ibyumweru bitatu ntarabona amazi utekereza umukobwa uvuye hano murebe ino suku y'i Kigali numara wamushikira mu masazi icyumweru cya mbere kirashyira icyumweru cya kabiri icya gatatu numva ndarembye ndasha nababwira uwo mugabo ngo mbabarira ungeze ku ruzi kandi bakaba bagenda bakavoma mu dukurutu iyo ntibaza banagira n'ishida zo koza baza bacuguta gusuka bacuguta nuko haleluya ndagenda ku ruzi ngo nshike ku ruzi ndeba si ahantu ho kogera
ni kumura tiwo kwambura umwenda ngo woge nuko ndakaraba mu maso nkaraba n'ibirenge ndagaruka kandi barambaza ngo se hoze nokogera ngo hari huruzi rw'abagabo bakuru n'uruzi rw'abagabo hepfo ariko hano hose harangaye ariko mukiraro bwana sifiwe nani nzi ko ari ryo vuga butumwa nakoze rigoye ariko ari no vuga butumwa uyu mwaka ushize nageze nagiye ngira umutwaro imana irambwira ngo uje Sudan ugende uje gucura abagabo bataye ingo ese ko mukomya mashi ukubira neshe cyo gukoma mashi uku nyine butumwa burashitse noneho imana ati hariho abamama bararize amarira y'ababyeyi yageze ku mana ihute uje Sudan uje gucura abagabo hari abagore bataye abagabo hari abagabo bataye abagore yeme Sudan ndi imbere y'imana nabonye izuba ku isi ribaho haragoye uzu wamba wicara ubwira gucya gusa gusha kandi baza baryumva kandi nari nzi ko ari kizungu ni mu giturage nasanze ku kibuga cy'indege hararutwa no mu minembwe haleluya ngo ndangize nari mfite ibyangombwa byose mu nzira ngiye ahantu ntazi aho ururimi rw'icyongereza sinduzi nize mu gifaransa ururimi rwabo sinduzi ni ukuvuga ngo ibyangombwa byanje nibyo banyibishije amafaranga ni ukuvuga ngo iyo bazafata bya byangombwa ahubwo akaba ariho bakugifaranga neza ahubwo abazo bagenda magendo ngo niwe batazo batanga ifaranga amaze barazijya barazijya shika nahahamutse ngo mare ndavuga nti mana ihe perezida wacu umugisha kukuntu baza azafata abashitsi abanyamahanga baza bahabwa agaciro hano ariko twebwe iyo dushitse titufite agaciro no kugufata nkakujya kwisinzi umuntu wataye agaciro ni nkunga imeze gute iyo ushitse hano uzawumva akayaga keza niho watwara ukambara agasaha ukambara agahereni ukaba wafata n'agakapu kawe naho bazambwira ngo wamukikira agakapu kawe ngo numara ugashire hagati ya moto kuko ngo baramuha agapapuro iryo vuga butumwa ryarangoye rya Sudan ariko nayo imana yabikora igitangaza yamimbwira ngo nzobahombesha ariya amafaranga yabo kubera bagiye mu bya nzohombesha ariya amafaranga amanuke muzobaze n'amakuru n'ubira cyameze nabi ngo bagaruke basange ingo shima imana ko abagabo benshi baratashe baza gusangira n'abagabo ingo za haleluya ngombe ntaratura ibirenge ati wa mugenda ruguru neza uhuruke mu minembwe ubwo n'ubutumwa nari ntwaye nari nzi ngo imana yari yamboneye nako si imana umuntu w'imana yamavuga ati uzobona lift tuzogushakira umwanya muri Monesco mu ndege ya Monesco ibuvira none emiopi yarasotse fata inzira ugende indege zo gutwara ushike mu minembwe ngo ushike ibuvira nahagize izumweru bitatu indege irabura kandi hari emiopi nyifite naho yari amayeri y'imana imana iturusha ubwenge uko ntituzi kumva imana niho namenye neza imyaka maze mu mana nasanze ntarumva imana habe n'agace na gato haleluya izumweru bitatu indege irabura kandi indege ijana abandi kandi ifite ikindanga kwigomba kunjana naho yari ishaka konca ahantu yitwa igahorora bazi gahororo ngaseruka mu minembwe abahazi ni ahantu ugenda ukibagigwa ibintu nabonye mu nzira abantu baragomye abantu babaye babi sanga inzira zarasibye igihugu cyabaye ishyamba kugenda amasaha atatu uhaye ugenda mu rukenke ukaza wumva isusa ukaza wumva urubaba ukaza naza nibaza ndabwa ushobora kuba narasaze mu mutwe kubera iyo utinze mu mubiri ubabara hari igihe ubura imana ukazuyikabakaba ukayibura kubera ishyamba naciye ariko imana impa amaguru muzu umusozi abigahorora umusozi witwa manenga uzuzamuka nturenge
Na ugu ye hongu mwuma umuhungu wa tuwa itu kwa janya yare nza kazagaru kampayabuga na guyu mwumu garu kuntore. Hallelujah. Imani rakomei. Sinaguye muzi. Ugo rugendo gose ndagaru kandazunguru kaneza ndahuru kaumine mge. Imani mpindege mgira gahengwe nongira ndahuru kahano morugu. Chosi kinukini ni imana ya koi. Urugendo kwa ameza tatu. Ukwa hose nagiye ameza tatu. Nizumweru bibiri ugo rugendo gose nurugendo nararise umuriro umubiri warakubitse ibirenge byose zamba biva mu amazi nkama mzimba hano kudusinsino tukaza tuva mu amazi kubera uragenda ubundi hatarasenyuka nuko uvuga ngo imihana myinshi yarasenyutse haraho nagendaga mbere ukava kwitorera ukarara kurinda ariko aho hose ni ishamba nuko uvuga ngo uragenda ahurarara mwishamba ukagenda ukazosha umunsi wose ugashika saa 3 z'ijoro wabyutse saa 11 ariko imana igira ubwenge imana yampaye izo mbaraga nivuga butumwa ryangoye ringora mu bitekerezo abantu banze imana abantu bageze kure abantu ntibagishaka imana biteye ubwoba ariko ndashima imana kwizi kubwira ngo haguruka nzobana nawe imana yabanye nanjye imana iranyagarirwa imana itugu kuboko kwayo hari mu bibazo byinshi mburi umuntu numwe ariko imana impa abakozi bayo bamba hafi gushika ndanga ikivuga butumwa ry'amezi atatu arenga timwabyumva uko ko ndashima gangeze mu rusengero rwacu haleluya haleluya nukuri ndashima imana yuko asanze itorera ririzima naraje senga umunsi umwe imana yamivuga ati wamugende ibugande uruhukira ibugande ubutumwa nari ntwaye bwarebaga impunzi z'ibugande namagenda uku iminsi yose nari mu makambi ariko ndashima imana kuko yarinze itorero amen uko mpuruye handayivuze ndayirangije haleluya ese ku muri shimwe tuzamura imana icubahiro haleluya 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 bwana sifiwe kindi ndashimira abakozi b'imana baduhaye agaciro kutubonera hano kuvuga ijambo ry'imana ntubihabwa n'umuntu ni imana izibiguha ndashimira bishop imana imuha umugisha naramukumbuye yaze kuza shimire n'abakozi bakora na mama bishop na pastor Kado n'abandi ba Benisi nababonye n'ukuri nubwo tuba turi kure ariko turasengera itorero imana ishimwe ko yakomeje kubana namwe bishop ahari imana imugire neza kandi ishimiye n'abantu bose baje gutaramira imana imana ibahe kumva imana haleluya nishimye banyereka kuri fishe ngo ndi kumwe n'umukozi w'imana rutayisira raza namaje kumuntu sendanja uriya muntu meze kuriya turashize suku ndavuga ndagira ariko uko imana ikora tizireba nyine amatitre cyane zirebwa uwayemereye mu mutima n'ukuri nishimiye kubona gusa turi kumwe nawe amen haleluya imana imugirire neza ndabona bishop yinjiye ndamuramukije mu izina rya Yesu imana iguha umugisha mwinshi kandi dukumbuye cyane haleluya haleluya imana ishimwe ko ikomeje kubana na Four Square hari ukuntu imana izivuga nyine tukishima tuzamura imana icubahiro haleluya haleluya bwana sivyo kubera nari nkumbuye bampaye umwanya sinshaka kurenzaho iminota ko ndagiraga ngo ntarondogora ndavuga ijambo ry'imana umwanya utari munini amen rero reka musabwa nshiremo nshima imana ibi birenge byaza biva mu amazi nshima imana ko ngeze mu itorero ryacu ese mwe timwishimye kabisa timwishimye kabisa tugire gute tuzamure tugire gute imana yabarinze umwaka wose yemwe umwaka wose ni ikintu gikomeye haleluya katuvuga ijambo ry'imana tutaza gutwara umwanya ariko ndabishima imana ibaha umugisha haleluya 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 tugiye kuvuga ijambo
umutwe w'ijambo uravuga ngo imbaraga ziyobora umuntu mu rugendo. Amen. Imbaraga ziyobora umuntu mu rugendo. Wanasifiwe. Banza mvuge ku rugendo rusanzwe rwo mu isi. Abadakunze kugenda, iyo wateguye urugendo, uzi utegura imyenda, abanyamujyi bagapasa, ugategura ibikoresho, utegura amasogisi yo kwambara hari imbeho, ugategura imyenda y'urugendo, warangiza ukaba ufite tike, hari ibikoresho by'urugendo rusanzwe. Haleluya. Turi kumwe? Urugendo rwo mu mujyi ntabwo rugoye cyane, ariko urugendo ugenda ukajya mu misozi biza bisaba kutwara ihamba. Amen. Ndibuka navuye Buvira dutaha ahantu ku Bwegera, uwo mumama yangumye mu mutima, hariho abamama bitwari. Yame uzi ko uza ushika ahantu kamusanga umubyeyi mu nzu yarakaye uri umushyitsi, ariko uwo mumama Imana izamugirire neza, yari afite indahekana zigera kuri zitanu, abana bangana. Namusanga umugabo yagiye gutorera, umugore yagiye gucuruza injanga kugira ngo aze abone n'izampuzi zari zaravuye Gahororo. Umugabo yamaze kwitorerera, umugore araza asanga atwaje ngo ashike ikintu cyantangaje cy'abagabo bafite ukuntu Imana yabaremye, kandi ni ukubakira gutyo nyine. Turaza dusanga umugore ataraza, abana baje gucura iso yateruye yatoreye. Araza dusanga yari mwene wabo w'uwo mugabo twari turi kumwe, ubwana ko burarira nyina ntaraza nijoro. Warangiza umugabo akaza atota umugore ngo ukuntu uhabibona ko bashyitsi baje kugira vuba, uko abana ko bararira rimwe abarabuhagiye nk'umunota, ariko umugore nitwari twiriwe. Haleluya. Kuko kubusa abarakaranze injanga, abaracunze, abaraduhaye, abaradusasiye, umugabo bamutwara kuja kurara handi. Ikintu cyantangaje mu gitondo saa kumi n'imwe abarabyutse kudutekera ihamba ryo gutwara. Yamakaranga zandagara, urabona zandagara zibuvira ingene ziba ziryoshe, yamadukarangara twumisha n'inyanya ngo amara cumba umutsima wahura urukomeye, umutsima w'imyumbati se bazawita gute? Ubu noneho gamvuye ruguru ikinyamurenge ni cyose bawita ubugari, ubugari bw'imyumbati arabukomeza. Ariko umugore muhi ninja kugenda uzomugurira igitenge mushire. Yakoze akazi nintwaye yamabi uzi umugore w'inkuba aza birandura urugo rwose akamagwegeranya kako kanya umugore witware. Ariko hari umugore uzushika akarika inkono ntishi kubera inabi gusa. Uko tuza tugenda tuza tubona byinshi. Jewe nasanze yandebye nabi nzana amafata amafungo ku gahato kugira ngo kandi umubwiye ngo urafunze azama yikanga. Haleluya. Twari tuvuze ihamba, ikintu kiguha imbaraga iyo ufashe urugendo. Amen. Urugendo ruza rusaba kwitanga, rusaba kudasinzira neza, rusaba ibintu byinshi. Ariko icyo nshaka kuvuga sintinda kuri ibyo, ndashaka kuvuga urugendo rw'akagakiza twatangiye. Haleluya. Twiriwe. Haleluya. Uru rugendo
surugendo abantu bazi abantu ntibamenye urugendo twatangiye nagiye gusanga nsanga abantu batazi runo rugendo umuntu azashaka kwiyorohereza akavuga ngo karaja mu ijuru kandi adahaye ajayo haleluya Haleluya. Uru rugendo ruje mu ijuru twemeye tukavuga ngo twakiriye umwami Yesu nk'umukiza. Ukavuga ngo wamwakiriye mu mutima wawe. Hanyuma ukavuga ngo ndatangiye urugendo ndagiye. Nasanze atari urugendo rworoshye. Nasanze ari urugendo rwa kurira. Ni urugendo rwa kurira. Ni urugendo rw'amasozi mbere. Haleluya. N'urugendo rwo witutsi n'urugendo rwuzuyemo ibitutsi gusa haleluya n'urugendo rwuzuyemo kwangwa uzangwa ukangwa ntacyo wakoze abantu bakaguhimbira kuko wahagaze neza mu rugendo haleluya urimo kureba ibintu abantu bakora ukibaza ngo ese umuntu ari muri runo rugendo rwo kuja mu ijuru ni urugendo rufunganye ni urugendo rurimo imishugi ni urugendo rurimo amahwa ni urugendo rw'ubukene abandi ukabona ko bararohera mu mafaranga abandi ko bararyoherwa mu mubiri ukabona abakobwa ko barakora ambiance zishoboka ariko iki kurimo kikakubwira ngo wewe ntiwibeshye ngo use n'abakanaka Haleluya. N'urugendo. Ibyo abandi bareba uzubitera umugongo. Abandi bareba ahangaha wowe ukareba. Haleluya. N'urugendo rwo guhitamo wenyine. Ikibabaje abantu barimo guhitiramo abandi. Turi kumwe. Umuntu akaguhitiramo muri uru rugendo. Ntibibaho. Uzu wihitiramo. Kuko ni inzira ibabaje ni inzira y'umuruho twiza muri mana icyubahiro n'urugendo rwo gufunga amatwi ntiwumve ibyo abantu bahe bavuga kuko amajwi aza gusakuriza ukagira ngo watutse imana Mundebe abantu bahugijwe niki ni mundebe haleluya hari amateka tuba dusoma igitabo cya mukristo mukristo yagiye ahura n'ibisitaza byinshi n'abamuyoza benshi n'ibibazo byinshi cyane kubera yari yarahisemo urugendo aravuga ngo komeza mu rurembo siyo ntabwo nzareba inyuma igihe cyose yarebaga inyuma yahuraga n'ibibazo ngo umusigurabutumwa yaramubwiye ngo ukomeze inzira udahindukira ariko igihe cyose yabaga nk'uwitajije yahuraga n'ikibazo turi mu guta yesu tukagenda tugakubitika mu bibazo twamara gukubitika ukabona gutaka ngo yesu akaza akakubwira ngo mwana wa utegeye amaboko ngo inokwakire ariko ikibabaje adutegeye amaboko ariko twarayanze mani tubabarire haleluya ni gute umuntu wahitamo runo rugendo ukaba ukunze iby'isi cyane ngo ese wowe ntuye ubaho nyibaho ariko nanone hari akigoro ugira kugira ngo nibura ugire agashusho k'imana siko yeme ejo nabonye umukobwa mwiza kabisa kandi abakobwa beza bazapfa ubusa si bose ntutse bose dore ko abantu b'imperuka bumva nabi noneho umukobwa mwiza ufite po yamayambara akajipo kagera hano
igitangaje yama yari mu mugi yamaza nakantu arapfuka yaje kwicara hano hose hakagaragara none ngavuga karagapfukiririke hari bigabo by'ibipfa mutima byari mwicaye iruhande gotore gotore hano ntabahari mwebwe muzoja mwijuru mwese muri mfura akaza kubitundi nkokora tavuga nk'uyu mukobwa umuntu azagenda yambara isi yose ukayamburira ubusa uza ubwambure ko ariko gaciro k'umuntu ubwambu niko gaciro iyo umuntu adafite igitsina ntabwo aba ari umuntu n'ukuvuga ngo gaciro k'umuntu n'ubwambure turi kumwe ni gute umugabo umugabo washingiwe hano na bishopu n'abandi bapasteri bose akavuga ngo uyu niwe nemeye ntoranyije mu bandi bakobwa bose yarangiza akamuca inyuma ngo yaramuhaze abadayimoni bateye ngo yaramuhaze yarangiza akama asa nk'ujijishije umugore akama amufata neza akamusohokana kugira ngo amenye uko asohokera ku bandi kujya uzi wicara imbere y'undi ukambura imyenda ukayamanika kuri portemanto kujya uzi ufata uri umugabo cyangwa uri umugore ugafata imyenda yawe ukayikuramo umugore utari uwawe akabona ubwambure bwawe ni nko kubwira imana ngo agaciro yesu wampaye kose ndakambuye inzererezi zose z'abagore n'abipfamutima by'abagore n'abagabo barakumenye kandi baragusuzuguye uko niko biba bimeze ubutaye icyubahiro cyawe cyose ucyambuye yesu aza kugaya kandi impamvu nawe biguteye isoni niyo mpamvu utazi ubwira umugore wawe urabizi ko ari bibi urabizi ko kizira urabizi ko ari bibi cyane ariko uzi uranga ukabikora wa mugore aza avuga ngo iki ni igipfu kamugenda nawe ngo uri umugabo cyangwa uri umugore uri gipfamutima kuko ubwambure bwawe niko gaciro kawe imana itubabarire kandi yamavuga ngo asengera ngo kwa pasiteri Rutayisire noneho ti pasiteri Rutayisire ntiyo kubona uzi uwihisha uri mu mugi ntiyo kubona gutyo ngo akwihorere uyu ni umugabo w'imana wageze kure hari abantu baza binjira mu gakizi ukabona barinjiye siko uyu mugabo yarinjiye tubwire haleluya haleluya muri uru rugendo ni ibintu bitatu ngiye kuvuga bizogufasha muri uru rugendo bashoboye kuzandika biba byandike kuko simbitindamo cyane haleluya haleluya ikintu cya mbere kizagushoboza muri runo rugendo rwo kujya mu ijuru rurura n'ugakurira jyewe yampamagaye mu buryo bwo kurira gusa kandi abantu ntibabitahura nariho ngenda mu rukenke isaha igashira nkagenda isaha igashira umugabo twaza tujyana akansiga ngo ndamamenya mu inzira ngo yinka ngo n'inzira ngo y'abantu hano nyimenye gute pasiteri Rwakabo ngo nyimenye nk'uko wenda wotahura ngo inzira y'inka n'inzira y'abantu akagenda wenyine akambura akagaruka ugasanga nicaye ko ndarira ni urugendo rwo kurira si urugendo rwo guseka ni urugendo rwo marira hari igihe imana imbwira ngo ntusezere n'umuntu n'umwe pasiteri uyu simusezere ariwe wakabwiye mu rugo amakuru rimwe na rimwe nkagenda ndasezeye bishopu ntigake ndamusezere kubeshyira ku gatuti n'ibibi kubera uburemere bw'umuhamagaro hari igihe avuga ngo haguruka nijoro ugende ngahaguruka abandi baryamye nkagenda ntawunyumva ntawabitaho ni urugendo rwo kurira
Iyo wayegereye uza wemera ibyo ikubwiye. Ikibabaje abantu bari mu kwiyobora. Ikintu cya mbere kizagushoboza muri no rugendo ni umwuka we. Haleluya. Haleluya. Muzi ikibazo abakristo bafite iki gihe. Impamvu abakristo barindagiye isi yatokoye yuzuye agahinda n'amarira. Abantu bararindagiye bitwa ngo bari muri ino nzira. Kubera iki ntawe ukigendesha umwuka wera inama. Umuntu arahaguruka mwivuga ubutumwa kamatora bibiliya ngo bamutumiye ngo ari kuri fishi. Ngo bamutumiye nta gusenga ngo umwuka wera amubwire ngo uzokora gutyo uzogenda gutyo. Iyo wumviye umwuka wera uzubangamira abandi. Niyo mpamvu njyewe naravuze ngo agakiza nabonye naragakubitiwe. Nta uzokanyaka ntibizoba. Naragasumbukiriye mu bayisira. Ndi jenyine mpandira ndi kureye urugo rwa ndakubitika nkarara hanze. Kubera kano gakiza. Hanyuma wowe ngo kubw'amanyanga yawe ngo uzumbwire ngo nguko abandi bakoze gutya ngo ngukore. Tibikunda! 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 Nariza aho Yesu yakuye! Aho narindi! Ndashobora ko kwemerwa n'umuntu n'umwe. Umuryango wose ukanda. Ndi kure yo mu rugo iwacu. Panze ndi ku ishuri. Ndashobora guhamagara papa. Ndashobora guhamagara pasteri Kadongwa Nyumvi. Ndimo kubona abantu bakinisha agakiza. Nkabona ko baragakinisha nkakujya ku rupapuro uzufata ukaruca. Ariko njewe narakababariye. Niyo mpamvu ntazakarikura. Kubera abantu b'imperuka. Kubera nciwe intege n'abandi. Ndibikunda! Ndibikunda! Yesu icyo yakoreye! Zamufatiza washaje gushika ntashye! Titaye ku muryango. Umuryango uri mu kwicara ukavuga ngo twagize inama ngo ukore iki. Wakirebe ukabona hatari mu bushake bw'Imana. Naravuze ngo umuryango uzavuge cyangwa ureke. Icyo umwuka wera azambwira nicyo nzakora. Haleluya. Muri uru rugendo umwuka wera azagushoboza. Nicyo kintu gikuru Satani yanyuza abakirisitu. Nicyo kintu cy'ingenzi Satani yanyaza abakirisitu. Umuntu mu itorero ari mu gusenga. Ariko ntagendeshe umwuka wera inama. Ukaba mu itorero udashobora gufata ngo uvuge ngo ese kiri itorero. Bishop Imana izamugirire neza. Zande bari no torero. Nama mvuga ngo Imana izamuha ijuru. N'uwagize icyo akora hano. Hano. Kubaka rino torero ry'Imana. Ntiwiyubakire ngo utake bino bintu. Umumotari wanzanye. Arambwira ngo ese ni. Ngo ni rya kanisa ry'abakire. Ry'abakire. Kuko si ry'abakire ba. Uganda wazavuga ngo ni abagaga. Ngo ni abagaga. Ni kanisa ry'abagaga. Gutunga ikanisa ryiza gutya. Ariko ribe ryuzuye umwuka wera. Ribe ryuzuye umwuka wera. Abinjiramo abuzura umwuka wera. Haleluya. Haleluya. Kubera abantu batakigendesha umwuka inama, umuntu ariyobora, abantu babaye imbobo mu ikanisa, takiyoborwa n'umwuka wera. Niyo mpamvu aje kureba pasiteri agakora amanyanga. Imana idufashe. Imana itubabarire. Haleluya. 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 Umwuka wera. Niwe mujyanama wacu mukuru uzotuyobora akadushyisa ku Mana umwuka wera. Haleluya. Hari umunsi umwuka wera yambwiye ngo nimbwire umugabo umwe nasanze mu kiraro. Abantu bazavuga ngo mwehengu uzukoza abungera isoni. None Imana izihisha ibyaha? Oya. Ibyaha byose Imana ntizihishira umunyabyaha. Kitse hano ijwi ry'Imana rirambwira ngo abantu bari bakorera Imana bajijisha batari mu Mana. Imana igiye kubatwikurura. Irabatwikuruye mugiye kumenyekana mu byo muhaye mukora.
kubabwira ngo Imana igiye kubatwikurura ngo irahaze ugiye kumenyekana mu byo uhaye ukora kandi bizagaragara abantu bose bakumenye kita umunyamasengesho ubizi neza kutari umunyamasengesho mane tubabare mwuka wera arango iryo joro ndavuga ngo igitangaza kimbayo umupapa w'umusaza mwuka arambwira ngo mubwire ngo yataye ikanisa aturugo agize imyaka itanu mu biraro umugore yararusha araza aratakararira umugabo aramunanira uza akazi yari afite akazi ko kurongora inka mwuka wera arambwira ngo mubwire yature nataturagiye kugwara indwara batazavura kwa muganga ku bwambure bwe agiye kugwara ikigwara hanyuma ndishimye ndavuga ndatangira Mwuka wera ati mubwire ugiye kubona igitangaza ubu nyine. Amen. Umutima igitima kikaza cyama gihirita. Umusaza mwiza, fura mwiza. Umare umutima ukaza uhirita. Ndavuga nti ngiye kumubwira. Naramubwiye ijwi ryavuye kure. Ndamubwira ngo umwuka yavuze ngo akazi kawe hano nako kurongora inka izi nka zawe n'abagore bawe imana iravuze ngo igiye kugubita inkono uzagwara ingwara ikomeye uzi ikintu cyamubayeho nama mbona ava mu kirambi yari arimo yamayubika inda yamavuze induru ngo uzi ikibazo mfite nkusengere ngo ndimene inda atuzi ikibazo nsigengira sigenja munsi y'inka kama numva cha kintu kiramfashe cyamfata kababanza kukama kareka gukama kabanza nkagenda nkayirongora nabona kabona kuza kandi icyo gisonga kimvuyemo kabona kuza kandi ngakama ko murumva bene aba daimone arambwira ngo ari ihene ari bipfura ati izi zanje ntizi kimpagije siganje no muzinda abandi bakijya Tino, mukozi w'Imana Imana yeretse ati sibi avuga n'ibindi ntovugira hano aravuga ngo we Imana yabyeretse yamafu aryamisha inda hasi ararira ndamubwira nti byuka ngusengere twabaye imbata za satani kubera kutumvira ijwi ry'Imana nti woba wumvira ijwi ry'Imana ngo nimara satani gutegeke ngo uryame hejuru y'inyamaswa ubu ngo hano bigezweho hari inyamirambo ngo umukobwa ari ngushaka undi mukobwa neza bagatanga inkwara mapepo sina guys turabagane mwizina yes uru ni urwanda rw'Imana mwizina ya Yesu aho Imana yakuye urwanda sibi twagakoze twakwitura Imana ibyiza yakoze ibyo yakoresheje perezida wacu agategeka kubabarira abantu biciye umunsi w'abanyarwanda bakaba bari kumwe ni igikorwa kidasikirwa kitari gushobora umuntu wese keretse uwabihawe n'Imana umunyarwanda akababarira uwamwiciye iyo haba ubutegetsi bubi abantu baba barishuranye baramaranye abacitse ku icumu bakihora ariko kubwa Imana yashatse kugwanda rugera heza iduha umutagasi mwiza aravuga ngo mubabarire mubabarire Yesu niwe wavuze iryo jambo ngo mubabarire ababagiriye nabi ntimwabyumva bashyitse ku icumu nibo babinze iki gihe tugeze mu cyunamo abadayimoni bose barazuka ukabona wa muntu yabaye mubisi ukabona babazimu akibuka ingene batemaga nyina na se bari kumwe akabona ingene bafataga nyina bakamurongora bakajombamo ibiti mu gitsina ya sinema yose ikagaruka nari mfite inshuti yanjye umukobwa yamuvuga butumwa igihe cyose cyunamo kibaye aza umwukuza ugenda akaba mubisi tumugire ngo iki gikogwa
gucoyoborwa n'umuntu gusa keretse uyobowe n'umwuka w'Imana. Imana imugirire neza. Tuzamure Imana icyubahiro. Iyo uyobowe n'umwuka wera uzukora ibintu neza. Haleluya. Uzukora ibintu neza. Ikindi kintu cya kabiri kugira ngo mvuge ndangize ni ugusenga. Kizokuyobora muri runo rugendo. Icya mbere ni umwuka wera. Icya kabiri ni ugusenga. Umuntu ari mu kuba hadasenga Imana. Ubushize nababwiye hano ko ikintu cyo gusenga ari cyo Satani yakuye mu bantu. Ikibagiza abantu. Umuntu akaba bishop atagisenga, umuntu akaba apotre atagisenga ngo ni apotre. Abantu baza bavuga nabi. Baza bavuga nabi. Hari uherutse kumbwira bari bakinsengera. Ya mambwira ngo aha wimaye ngo nawe se ngo si musaza wawe bisho uko wasengeye kubera uri musaza wanjye amapepo gusa ngo si kanisa ryanyu ni kanisa ry'Imana uko bariya bose yasengeye ni bene wabo mama bisho bansengeye kubera ngo mapepo bazimu ahubwo bene wanyu ni bo baguhamba kibana kugeze kuri wa muhamagaro neza ariko Imana ishimwe ko yayobowe n'umwuka w'Imana mbese ndikokomera Imana amashyi naramuganirije yamfatiye hano ku gatute kujyaga nari nanze bisho kujya nari nanze kujya waza umva mpaye mvuga ngo se ngo ubu apotre ubureko basi bube missionnaire naza numva ijoke izina kiri hejuru kindenze bisho ko yamfatiye hano aravuga ngo umwuka w'Imana agize iminsi itatu amubwira kumusengera ku bu apotre navuye hano cyage namavuga ngo niba atari Imana nzokwepa namaja mu gusenga Imana ikazi tuma abanyaminembwe ikazi hamagara emera n'Imana yabikoze Imana igumugisha ko wumviye umwuka w'Imana n'Imana ntabwo ari amaranga mutima ngo ndi mushikiwe ngo ni mwene wacu ese ubundi twese ntituri abana ntitugira Yesu mwese papa macyako biri gusa mugira mape iyo se uzashobora runo rugendo haleluya nuse uzahurukamaho nusege ma usenga Imana ikakubwira ibyo abandi batabona uku twakagombye tumenya ngo icyunamo cy'umwaka utaha tugomba gufata amasengesho yo gusengera bariya bagwaye ihahamuka bariya bazabagira ibibazo mu gihe cy'icyunamo umunyamasengesho neza wamenya Imana wuzuye urukundo kikaja kugera twarateguye imitima yababa kugira ntibazahungabane haleluya turi kumwe ariko ni ukuvuga abakristo babaye kuvuga ngo se yari sabahe nutindana n'abantu uzasa n'abantu amen nutindana n'abantu uzavuga nk'abantu ariko nutindana Imana izo zikurundaho imitwa ikurundaho imitwa nimukureba akisida nkavuga ngo icyo abanyamasengesho bamwe bakaza bagenda basenga mu mihanda gusa abandi amadivorce abandi bakengera bakisengera amadivorce abandi bakamagana umwuka w'ubutinganyi mu izina rya Yesu abandi bakagenda basengera ingo zatandukanye abantu bakaba mu nzu imwe batavuga umwe afata igitanda cy'undi cye kandi ngo nabagaga mugani w'abagande ariko iyo umuntu asenga azahishurirwa akavuga ngo yatewe yamara kagaruka niba bavuganye nabi bagasabana imbabazi igihe usenga niho wimenya
niho umenya kuri umunyantege nke niho watura ukavuga ngo ma navuze na nabwiye umugore wanje nabi nabwiye umugabo wanje nabi uzobibonera mu gusenga nudasenga uzorindagira niyo mpamvu murindagiye niyo mpamvu abakristo barindagiye gusenga kwarashize narenze ruguru ko aribo bantu nibura badasamazwa n'umugi abantu bari mu ntambara ariko gusenga kwarashize kwarashize ahubwo babona usenga bakikanga babona uvuze indimi keretse muri ahantu ariko kuvuga ngo mwitore uravuga indimi bose bakagusamarira ruguru mwumve ruguru n'ibihe bya bagira Imana itubabarira bivuga ko satani yatwambuye ikintu cyo gusenga muri runo rugendo nudasenga tuzohuruka amahoro icya gatatu ndangirizaho amen tuzamure Imana icyuho Hallelujah, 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 hallelujah. Gize gutya mbona abantu bakeya bihishe mu Rwanda bari basenga Imana. Abantu bihishe batazwe. Imana kirabategura. Mu Rwanda hazogaruka ububyutse benede. Ndi imbere y'Imana buzogaruka. Hariho abantu bababaye bihishe batanagaragara bari mu gusengera u Rwanda ngo ruzagaruke mu buzutse tuzamure Imana icyo haleluya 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 Bwana sebe nubwo batagaragara nubwo bataboneka ariko Imana kiritegurira abantu batareba kandi ntibazakunda no kugaragara babahihishe ntibakunda kugaragara kuri social media umuntu arimo gushaka uburyo bwose ngo agarahane kuri social media ibi ngibi ni ibibazo uri mu kugaragara uha usirimba bwaca bakagufata uri mu bindi ya shusho yawe tizova hano kuri social media icubiba nico uzasarura kwirukira hano timugire ngo bino bintu birakomeye bino bintu birakomeye amen cyo ndangirizaho cya gatatu nubwenge ubwenge bw'Imana haleluya uru rugendo rusaba ubwenge bw'Imana Imana iri kuguha message aho kugira ngo yubake igasambura kubera iki wabuze bwa bwenge bwo gutanga message wanasifiwe nigeze gutanga ubuhamya hano ndavuga ngo ko ndagakobwaga kadafatika umuntu wese yoca hagacira imana ikama impamagari y'ubwoko ubu bwenge nzokora gute nzobigenza gute ma ko ari abantu bakomeye babonye imana bagurutse bafashe ibishirira byaka bakoreshejwe ibitangaza bikomeye none jewe kurambwira ngo jewe n'ingano yanje nukomeze nzobuheka mbishobora umunsi umwe icyangu ngira icyifuzo ibitabo bya Pawulo bwa kabubaza bimbwiraho akabinkundisha umunsi umwe arakivuga ngo nshike nsoma igitabo cya Pawulo umutwaro wa muza nama ngira icyifuzo cyo gusengera Pawulo mbwira Imana ngo ari ku uyu mugabo ameze gute uyu mugabo tugire gute haleluya ndavuga ngo inyigisho zihuza uzisoma ukazugira urumeze mbwira Imana ngo uyu mugabo ndamushaka kubwo umuhamagaro wampamagaye ugo shaka uyu mugabo ngo nzamuganirize basi mu nzozi twari ahantu mu biti icyangugu mu butayu twari nk'abantu umunani nama ngira icyifuzo Pawulo araza ngira icyifuzo ndaruhafata igihe cyo kugisengera ndabwira Imana ngo azamumpe tuganire mu nzozi haleluya cyifuzo cy'Imana izigishigikira birangize Imana irabikora umunsi umwe gutya turi aho hantu mu biti nama numva ndamukumbuye si muzi nama numva gusa ndamukumbuye mfashwe n'igishyika ndarira bumva gusa ndarize nama mvuze induru ngo nkumbuye Pawulo twari turi kumwe n'umukobwa witwa Nyamitavu na Maxime ese ko musetse ngo ndamukumbuye kandi ndamu
uzi kurira kurarira umuntu utarabona kwa kundi mvugisha induru ndavuze induru cyane ngo ndamukumbuye bama bumva ko mvugisha induru mu kanya bama bumva ijwi riragiye n'amasa n'uhwereye ngo bakore ku mutima bakumva umutima kuratera bagira gucyo bakumva ntavuga naho nagiye haleluya nagiye hehe nama mbona ngeze muri jade mwiyereko tugire haleluya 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 mwiyereko mwaje kubona nama mbona ngeze muri jade iyo jade nama mbona umurongo w'abazungu nzambi uvuga nkamba numva ibihu bimvuyeho umurongo guheririya umurongo gushikiriye umuntu yamambwira ngo bariya ngo nintware ngo ziriya zose nintware ngo zakoze mu gihe cya umuntu bakama nkuko kuri screen ni museke nimuzamuteshaguzwa nimucecekega mubonyega ko mufatira haleluya ukubwo kubwira ngo urisubiremo nawe ryo kunanira haleluya kujya bakwega gutya nkuku bonkwega bama kwega Aburahamu muri wa murongo ngo dore Aburahamu ngo dore Mose naringira umukobwa w'amasiko nagiraga nkavuga ngo uyu zomubona umukobwa wa Yefuta zomubona tugire uyu haleluya haleluya umukobwa wataza ubugingo bwiwe kubw'isezerano rya se aremera aratema kugwa bafata ibihimba baracagagura kubwo gusoza isezerano ryose umukobwa wa Yefuta nzamubona savuga ngo imana iguhe umugisha ko watanze ubugingo bwawe kubw'imana umwana umwe w'ikineke ngo bagire gutya amatunga ku mukobwa wa Yefuta nkoze kubona za ntwari hari umugabo nkunda witwa Yohana batetse mu ngunguru y'amavuta ni ukuvuga ngo kamera yazi bakwega gutya ikamuvaho ikaja ku wundi ikamuvaho ikaja ku ngo ngire gutya umutima wamumbwira ngo uwo mwicaranye ni Pawulo kazakubitana nawe bitugu none wakari wabuze sinzi wa bishop wadufasha ngo yagiraga igishakwe bamwe akavuga ngo ni ijisho ry'umuturi abandi ngo ni inyonjo ariko muri izo zose ntabyo nabonye haleluya yari afite ibineza neza umuntu arambwira ngo uyu ni Pawulo muhaye mukubitana ibitugu ijwi rirambwira ngo waramusabye namuguhaye mubaze rero mubaze kuzakoresha umuhamagaro wawe ikintu cya mbere yambwiye mucyandike kizagufasha cyaramfashije amen ijambo rya mbere yavuze ngo uzotinde mu mwuka ngo igihe jewe natindaga mu mubiri ngona nababazaga Imana ngo ariko igihe cyose natindaga mu mwuka ngo nicyo gihe nifuzaga kubabara nk'uko umwami wanjye yababajwe ngo ni igihe nabaga natinze mu mwuka ijambo rya kabiri yambwe ni iryo ubwenge ndangirijeho kugenda usaba Imana ubwenge haleluya Imana iguha ubwenge kubw'umurimo wayo Imana iguha ubwenge mu rugo rwawe ukuzayobora urugo rwawe nugira ubwenge bw'imana ntuzasenya urugo rwawe tuzasenya itorero ry'imana haleluya haleluya ubwenge bw'imana buza butuma utanga mesaje neza ikumvikana amen nza ndeba ba protokole sinobishobora azayobora umuntu ngo yicare umuntu akamakata nzavuga ngo ni umwihorera ariko azo amakomeza akaba wa undi akama nyine niko abantu bateye cyangwa abagore ngo yese nicaraho ukagira ngo umwikanisa ni mucumba cye ngo yaye ngo kuranyisha inyuma kubereke ngo kana
sinabishobora kubera ari umuhamagaro we aza byakira bakanamutuka nta kibazo kubera abafite bwa bwenge yahawe kuyobora ubu protocole amen mukuru w'abayumbe no gusaba ubwenge bw'Imana mukuru w'umuryango no gusaba uko wohuza imiryango yose kumvikana ni bwa bwenge bw'Imana haleluya haleluya mwene da umeze gute mu muri mukora mu kazi kawe muri biro uzusaba Imana ubwenge muri kino gihugu cy'u Rwanda cyagize ibibazo bikome bisaba gukoresha ubwenge bw'Imana haleluya yataba muzehe wacu adakoresha ubwenge bw'Imana n'ubu umuntu aracyatemagura umugore akamufata akamutema tibiriho ye umwana w'umukobwa w'umukozi uri mu gufata abana agatema ibintu biri hano ntibyopfa gushobora umuntu ariko ubwenge bw'Imana buza butuma byinshi bituza amen uzuturisha uburakari kubera ufite ubwenge bw'Imana ugakomeza urugendo ubwenge buzakuyobora bugushitse mu ijuru muhaguruke dusenge giye gusengera abantu navuze ibintu bitatu ariko umuntu ubishaka byose ko ari bitatu twese turasenga muri rusange kuko dukeneye ibi byose ariko umuntu ubishaka byihari azamura ukuboko ari we ntangira gusengera kuko hariho abantu b'imihamagaro bakeneye ibyo bintu ko ari bitatu katubisengere hanyuma tuze gusenga muri rusange mana yo mwijuru ciye bugufi imana kweretse ubu bwoko bwawe bakeneye kuyoborwa n'umwuka wera bakeneye gusenga Mana bakeneye ubwenge bw'Imana Salomo wamuhaye ubwenge bwa abasha gutegeka inzari zananiye aba mwami Yesu ndabasengeye kugira ngo bashoboze ubahe ibyo bintu ko ari bitatu kugira ngo mu mihamagaro yabo bizabashe kubageza ku byo basezeraniye bakiri hano mu isi kugeza igihe bazatahira mu bwami ubibahemba ndabibasabye kuko babyifuje abantu barimo gukora imirimo w'Imana nta bwenge nta masengesho nta kuyobora ijwi ry'Imana nta kuyoboza ijwi ry'Imana ariko ndabasengeye Imana kugira ngo bashoboze data bazahuruka amahoro kuko babyifuje kuboko kwawe gukomeye kubashorera muri uru rugendo urugendo rugoye rwananiye benshi ariko izo bintu uko ari bitatu ubibahe kugira ngo bizabahurusha amahoro kugira ngo bazahembwe kuri wa munsi w'imperuka igihe tuzabona umwami wacu wadufiriye akabambwa mu izina rya Yesu ndabibasengeye kugira ngo bibagereho uyu mugoroba ubahore benshi bayobogwe n'umwuka wera basenge kandi bayobogwe n'ubwenge bw'Imana senze nizeye mu mbaraga zawe mu izina rya Yesu amen abantu muri rusange mureke tubwire Imana amen ngo idushoboze muri runo rugendo siko yeme si urugendo rwo guseka uwundi ni urugendo rwo gufatana mu maboko uwananiwe ku musozi tukamufata tukamurenza siko bimeze turasenga twese kuko ntawe utabishaka hari umuntu ugeneye kuzuja kwa satani twese dukeneye kuzaja mu ijuru twese rero dusenga iryo sengesho imana izaduhurutsa amahoro mana mu izina rya Yesu eyo sakarima bitarima yasangu wanga ya gwanda ya totati linga ya papari masangu wanga ya bonda leka mana mu izina rya Yesu ubu ni ubwoko bwawe mana iri ni itorero ryawe mana iri ni itorero ryawe mana aba bose bakeneye kuzakubona mana aba bose bakeneye ngo ubayobore muri uru rugendo mana uru rugendo rwananiye benshi abari bakomeye barananiwe baracogoye ariko ndabasabira mwami mana ni wowe uzabasha guhindura ibyananiranye uzabahurusa amahoro kuko muba wakuza n'abo barimo bose muba wakubitiwe abarimo
kiba barimo niyo mpamvu umwami Yesu sabye kugira ngo bazabahurusa amahoro kugira ngo wa munsi tuzabashe kukubona tuzakora muri za wakavu mu biganza tuzakora mu rubavu umwami Yesu aba bose ndabasaba iyo ngo bazahuruka amahoro kugira ngo tuzakubone tuzakubone mwami kuko waritanze ku bwacu urasuzugurwa uzaduhe guhuruka runo rugenda amahoro aba bose uzabahe guhuruka mwami hatabuzemwo n'umwe Yesu reka mwami tugukomera amashi tuvuge kugira neza.